Murakoze cyane nitwa Mwihoreze Anita. Nkaba ndi umukorerabushake wa Radio Maria, nkaba ndi muri komite ya Radio Maria hano kuri Regina Pacisi. Urugendo rwanjye ni rurerure cyane ariko kuva mu buto umuntu atangira afite impano. Hanyuma urugendo rutangira mbarizwa muri korali za hano kuri Regina Pacisi kuva ndi umwana, ariko nkaba nkorera ubutumwa muri korali yitwa Umusamaritani w'impuhwe. Ariko nkaba nkora n'indirimbo ku giti cyanjye mfatanyije n'abandi bahanzi cyangwa izindi group, hakaba hari n'indirimbo nkora ku giti cyanjye cyangwa izindi nsubiramo z'abandi bahanzi cyane cyane bakunda indirimbo z'umubyeyi Bikira Mariya. Hari indirimbo nasubiyemo z'umuhanzikazi witwa Uwimbabazi Agnes, abenshi baramuzi, yaririmbaga indirimbo zijyanye n'umuco n'umugabo we Bizimungu Dieudonne baje kwicwa muri Jenoside. Ariko hari indirimbo nyinshi cyane yaririmbye, cyane cyane iyo nasubiyemo yitwa Ku Murambi wa Kibeho. Hanyuma hari n'izindi nyinshi afite, nkaba naragiriwe amahirwe yo guhura n'umuryango we. Afite umwana we wasigaye witwa Noel. Yifuje yuko izo ndirimbo mama we, kubera yuko yakundaga umubyeyi Bikira Mariya, ubwo butumwa butazima tukajya dufatanya mu buryo bwo kugira ngo twongere tuzisubiremo abakunzi be n'inshuti ze, kugira ngo bakomeze tumuzirikane kandi tumwibuka. Kandi icyo ndakishimira cyane kuko nanjye naramukundaga ndi umwana, iyo nabashije gusubiramo niyo ngiyo. Hari n'izindi nyinshi cyane mu minsi iza rwose ndatangira kujya nzikora nzisubiremo fatanyije n'ayandi magurupe, kuko abenshi barabishaka kandi baranazikunda cyane. Ibikorwa birahari ni byinshi, kuko indirimbo zidufasha gusingiza Imana, yaba muri korali dufite indirimbo nyinshi cyane kandi zifite ubutumwa abakristo bakunda. No ku giti cyacu tuba dufite ubundi butumwa tugomba gukora, kandi biba ari urugendo rurerure, kuko umuziki wa Kiliziya Gatolika urimo uratera imbere cyane. Hari rero n'abagenda babitwereka ko babidufashamo kugira ngo natwe bituryohere kandi tubikundishe n'abandi. Projet ye ni ndende, mu minsi iza yaba ari ku giti cyanjye yaba ari muri groupe zose dufatanya gukora indirimbo zo gusingiza Imana, yaba ari muri korali mbarizwa mu Musamaritani w'impuhwe, hose ubutumwa burakomeje. Kandi mu gihe kizaza muzajya muryoherwa no kubona ibitaramo nk'ibi ngibi. Cyane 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 turanayishimira cyane, kuko nko ku giti cyanjye njyewe hari groupe narebye uburyo indirimbo z'umubyeyi wacu Bikira Mariya, uburyo numva ari wo mwihariko wanjye. Njye na groupe yitwa Via Musica Maria, abenshi wenda barayizi. Hari indirimbo twakoranye ifite n'amashusho yitwa Shimirwa Nyagasani, niyo ntego yacu. Kubera ko rero Radio Maria yewe na Pacis TV, cyane cyane ubutumwa bwacu burihuta cyane kugira ngo bugere ku bakristo cyangwa ku bantu bakeneye kumva yuko evangelization igomba kubageraho byihuse. Niyo mpamvu Radio Maria iradufasha cyane, Pacis TV, ndetse bifitemo n'uruhare runini cyane ku buryo twakangutse mu buryo bwo kugira ngo dukunde gukora umuziki, kuko ugenda byihuse kugira ngo ugere kubo tuwusangiza.